Twongeye turatomboye bana b'Imana kuba dutumiwe na Nyagasani ahangaha kuri buri munsi kugira ngo atugirire neza. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure, Imana iradukunda, ije kutugira neza. Kuri iki cyumweru cya 28 mu byumweru bisanzwe umwaka wa liturujiya A, tariki 15 Ukwakira 2023, ubwo Imana yadutumiye, wowe nanjye twitabe ibirori bya Nyagasani. Isomo rya mbere niryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 25, 66 kugeza ku 9. Kuri uwo munsi Uhoraho azakorera amahanga yose umunsi mukuru kuri uyu musozi, abaza Imana inyama z'ibinure, banywe divayi iryohereye, abaha inyama zoroshye na divayi imininye neza. Azatanyagurira kuri uyu musozi umwenda wari ubambitse hejuru y'imiryango yose n'igishura cyari cyorosha amahanga yose. Azatsemba burundu cyitwa urupfu, Uhoraho Imana ahanagure amarira ku maso yose, avaneho ikimwaro cy'umuryango we mu gihugu cyose. Ibyo ni Uhoraho ubwe wabivuze. Uwo munsi bazavuga bati, Uhoraho niwe Mana yacu, twaramwiringiye aratubohora, amizero yacu ari muri Uhoraho. Nitwishime tunezerwe kuko aducungura. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 23. Nyagasani tuzibanira nawe ubuziraherezo. Uhoraho ni umushumba wanjye, ntacyo nzabura. Andagira mu rwuri rutoshye, anshora ku mariba y'amazi afutse, maze akankomeza umutima. Anyobora inzira y'ubutungane, abigiriye kubahiriza izina rye. Naho nanyura mu manga yijimye, ntacyangura umutima, kuko uri kumwe nanjye. Inkoni yawe ubushumba intera ubugabo. Imbere yanjye hategura ameza, abanzi bajya babireba. Ukansiga amavuta mu mutwe, inkongoro yanjye ukayisendereza. Kuko ineza n'urukundo byawe biramperekeza mu gihe cyose nzaba kiriho. Nanjye rero nzaza niturire mu ngoro y'Uhoraho, abariho nibera iminsi yose. Nyagasani tuzibanira nawe ubuziraherezo. Isomo rya kabiri ni ryo mwara paro mutatifu yandi cy'Abanyafilipi, umutwe wa 4 umurongo wa 12 kugeza kwa 14, wa 19 kugeza kwa 20. Bavandimwe, nzi kubaho ntunzwe na bike, nzi no kubaho muri byinshi. Muri byose buri gihe nitoje guhaga no gusonza, gukira no gukena. Nshobora byose kubera Kristo untera imbaraga. Icyakora mwagize neza mu ntabara mu kaga, kandi Imana yanjye mu bukungahare n'ikuzo byayo ibasenderezeho ingabire zayo mu byo mukeneye byose muri Kristo Yesu. Nihakuzwe Imana umubyeyi wacu iteka ryose. Amen. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo, umutwe wa 22, umurongo wa 1 kugeza ku wa 14. Muri icyo gihe Yesu yongera kubabwirira mu migani ati, ingoma y'ijuru imeze nk'umwami wacyuje ubukwe bw'umuhungu we, agatuma agaragu we guhamagara abatumiwe mu bukwe ariko banga kuza. Nuko yongera gutumira abandi bagaragu kugira ngo babwire abatumiwe bati, dore nateguye amazimano, ibimasa byanjye n'amatungo yanjye y'imishishe byabazwe byose byatunganye, nimuze mu bukwe. Ariko bo ntibabyitaho, barigendera umwe mu murima we, undi mu bucuruzi bwe, maze abandi bafata abagaragu babagirira nabi barabica. Umwami ararakara, yohereza ingabo ze zirimbura abo babisha kandi zitwika umujyi wabo. Hanyuma abwira abagaragu be ati, ibyo bukwe byateguwe ariko batumiwe ntibari babikwiye. Nimugende rero mu mayira abiri mutumire mu bukwe abantu bose muhura. Abagaragu bakwira amayira, bakoranya uwo babonye bose, ari ababi ari n'abeza, maze inzu y'ubukwe yuzura abatumirwa. Nuko umwami arinjira ngo arebe bari ku meza, maze habona umuntu utambaye iby'ubukwe. Aramubwira ati, mugenzi wanjye, waje ute hano udafite umwambaro w'abakwe? Undi araceceka. Nuko umwami abwira abahereza ati, nimumubohe amaguru n'amaboko, mumujugunye hanze mu mwijima, ahazarira kandi agahekenya amenyo, kuko hahamagarwa benshi hagatorwamo bake. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Koko hahamagarwa benshi hagatorwamo bake. Nshuti z'Imana, nimugira amahoro. Amasomo kizu byacu duteguriye araganisha ku muhamagaro, ubutumire. Ubutumire hehe?
mu bukwe ibirori Imana iragutumye nange nandumiye kugira ngo dukorere ibirori umunsi mukuru aho tujye kuzirikana ku ijambo ubukwe cyangwa ibirori mbere yuko tujye kuzirikana ku birori nyagasani byo kudukorera tujye kwanza kunyabukira mu ishuri dukora umwitozo ano ngingo ya mbere tujye kuzirikanaho bityo iraza kudufasha gusobanukirwa icyo ari cyo ubukwe cyangwa ibirori ikizamini kiragira kiti umunyamakuru yagiye kuri terrain agiye gushaka amakuru ku bukwe bwari bwabaye ese muri abantu ko ari bane ninde muri bo wagombaga kumuha amakuru yizewe umwitozo n'ukora nibuza kurya ku biryo bya nyagasani yaduteguriye dutumiyemo ibirori uwa mbere ni nyirubukwe uwa kabiri umutumirwa uwa gatatu umutegeka w'ubukwe uwa kane umuvumbyi muri abo ko ari bane ninde umunyamakuru aza gukuraho amakuru yizewe ku bukwe bwabaye bamwe bati ni nyirubukwe yurumvikana niwe nyirabyo ntiyabura ko abizi neza abandi bati ni umutumirwa kuko narya agahaga bitewe n'uko yakiriwe araza gutanga nyine amakuru afatika uko yakiriwe abandi bati reka da hari uwarushe se umutegeka w'ubukwe amakuru uruva umuntu uri gukigega umuntu uri kumenya ibyabereho byose niwe yafite yose yuzuye abari we babaza umunyamakuru ntiye guhangayika agira n'undi abaza arabaza umutegeka w'ubukwe ari buze kumuha amakuru nuko mwarimu nyuma y'uko yumvise abanyeshuri bahise bavuga batugarukira aho ngaho umutegeka w'uko niwe ufite amakuru mwarimu arababwira ati burya baca umugani ngo nta nzoga zitagira umuvumbyi burya amakuru nyayo y'ubukwe uko bwagenze ni umuvumbyi uba uyafite kubera iki wenyine yaje par faveur yaje atatumiwe yaje nta wundi murimo afite umurimo we ni ukuvumba umurimo w'umuvumbyi ni ugutaka ubukwe iyo bwagenze neza byumvikane iyo bamugaburiye bakamuha icyo kurya bakamuha icyo kunywa ariko nanone umuvumbyi ashobora gutari gutuka ubukwe bwawe iyo utamufashe neza iyo yari ari inyuma ntuze no kumwakira ntuze kumwibuka kubera ko burya ubukwe butasaguriye abavumbyi burya ni uko baba bafite ubugugu ni uko ibintu byashize byabarangiranye ni uko bamanjiriwe ni uko ibintu byagenze nabi ariko umunsi abavumbyi uzabagusha neza bakamererwa neza aha ni ikimenyetso cy'uko ubukwe nyine bwasaguye ubukwe bwarimo irimo ibintu byinshi ubukwe bwari wihagije ku minywere ndetse n'imirire nta cyari kibuze muri ubwo rero umuvumbyi azatanga amakuru afatika amakuru yo gutaka nyir'ubukwe amakuru yo gutaka umutegeka w'ubukwe amakuru yo gutaka abatumirwa aho wumvise uruhare cyangwa umwanya ukomeye w'umuvumbyi niwe uburyo bukomeye mu bukwe niwe utanga amakuru meza mu bukwe amakuru nyayo bakristu bavandimwe Yesu Kristo akuzwe wasanga nawe watsinzwe uyu mwitozo w'amakuru byabaho nturakara ariko tujye gutangira mu byishimo tuze gusoreza no mu byishimo amasomo yose uraza kumva ukuntu agenda asoreza mu byishimo ukuntu umuntu yishima agiye mu bukwe igisobanuro cy'ubukwe cyangwa ibirori ubukwe ni gahuza miryango ubukwe burahuza butuma abantu bahura bakongera bakunga ubumwe busabana kwishima ako niko nashakaga mubyeyi kwishima mu bukwe burya ubukwe ni busoza abantu batishimye abatume batishimye abavumbyi batishimye uzamenye ko ubukwe nirinze kuguca intege ko bwapfuye ariko hari igihe abatumirwa ari bo babwica impamvu yo kwishima mu bukwe igihe cyose uzageraho ukakira n'abavumbyi ese mubyeyi nawe ukubwa niko bujya bugenda wasanga utazi aba bantu batuma ubukwe bugenda neza ngiye incama cy'amasomo uyu munsi ubukwe burangizwa n'ibyishimo twumvise mu isomo rya mbere ry'umutabo cy'umuhanuzi Izayi uburyo Imana yisanisha n'abantu nawe utekereza kuri iyo foto y'umuntu w'intungane akisanisha n'umunyabyaha ya mariage y'Imana abantu twaba tujya duca imigani ngo amaboko atareshya ngo ntaramukanya ariko tekereza uburyo Imana tekereza ukuntu Imana icyubahiro cyayo ikarindimuka ije kugira ite ije kwisanisha n'abantu ikemera nayo gukora nk'ibyo abantu bakora gukora ubukwe gukora ibirori twumvise ukuntu Imana nayo idatanga no gutondagura bya bihekane bibiri byoroshye gutondagura mu bihekane byose igihekane cyandya n'icyanywa kurya inyama guhaza abatumirwa guhaza n'abavumbyi ndetse na divayi igasobanura ibyishimo ngira ibyishimo byo mu bukwe ngira ikimenyetso cyo kwahuye n'Imana
isomo ryarangiye riti nitwishime tunezerwe kuko uhoraho aducungura. Amen. Ubukwe bugomba gusoreza mu byishimo, byumvikane, iyo uri kumwe n'Imana, ibyishimo byo kubana n'Imana n'abandi utatumiye n'abandi bafumbye nabo bakishima, uzamenye ko ubukwe bwageze neza. Na Zaburi y'uyu munsi iratwerekeza ku byishimo twagira igihe Imana ariyo dukoreye ubukwe, igihe twagaburiwe n'Imana, uhoraho niwe mushumba wanjye ntacyo nzabura. Iyo Nyagasani yakugiriye mu bintu byose bigenda neza, ni ukuri iyo Nyagasani ari ugutegeka ubukwe bwawe ntacyo ushobora kubura mu bukwe. Ariko Nyagasani atansiyo Nyagasani uza mu ishusho y'abakene, indushyi, abanyantege nke babavumbye navuze. Ni uko rero bose ushoboye kubakira, burya ni Nyagasani wari uri kwakira, nibwo kuko bizagenda neza. Ntumenye nawe uko byagenze, uzajya kugira uri kibone ntacyo ufite. Ariko Nyagasani yanze ukwe ukagenda neza, ibyo kurya bikaboneka n'ibyo kunywa bikaboneka, kubera Imana ndagiye ni umushumba mwiza ntacyo nzabura. Isomo rya kabiri naryo rimwe impanuro ikomeye cyane, ubwo Pawulo umutagatifu ararikira Abanyafilipi ibyishimo ubwo yageze ati nshobozwa byose na Kristo ntera imbaraga. Amen. Ese umukristo imbaraga zawe zikura hehe? Iri somo rirekeza ku Ukarisiya, iyo tuvamo imbaraga, imbaraga z'umubiri ndetse n'izaroho, ifunguro ry'abana b'Imana bari ku rugendo, ifunguro ryo mu bukwe, kuko misa ubwayo nyine ari ubukwe. Nanone Pawulo umutagatifu akatwerekeza ko icy'ingenzi atari umurundo w'ibintu byinshi cyane, ahubwo duke twineza, gusonza, gukena, kwijuta. Pawulo umutagatifu byose biramuhaza, akagira ibyishimo nyine kubera ko ashobozwa na Kristo, ni Kristo bari kumwe. Ngira ibya byishimo ngo kwa kunyurwa, ibyishimo bingana kunyurwa, na duke twineza tukakunyura. Ikereza kuri Ukarisitiya, sacrement de satisfaction. Ukarisitiya ntabwo ari uguhaga gusa ibi by'umubiri, ahubwo kunyurwa. Kunyurwa ni neza y'Imana, kunyurwa kuri kumwe na Kristo. Uko kunyurwa rero biratuganisha ku bukwe bw'uyu munsi, ariyo vanjiri y'uyu munsi, ivanjiri twakwita ivanjiri y'ubukwe cyangwa birori. Ivanjiri aho turi kwizirikanaho ni umugani wa gatatu Yesu amaze guca nyuma y'uko abonye abafarizayo bigishamategeko n'abakuru b'umuryango aribo bari kumupinga, banze kwakira Imana, banze kwakira Yesu. Nuko Yesu agaciye imigani ko ari itatu ishoreranye, agira ngo bereke ko ingoma y'ijuru iteye, ingoma y'ijuru yakira ababi n'abeza, ingoma y'ijuru aho Imana itegura gutwakira. Uko Imana iteye, uko Imana ikora, n'uko ikoze. Umugani wa mbere twavuze ku cyumweru cya 26, umugani w'abahungu babiri, umubyeyi yohereza mu mizabibu ye, umwe akanga undi akemera. Ku cyumweru cya 27, icyumweru gishize, abanyamizabibu b'abahotozi bagirira umwana w'Imana nabi, bazaganisha Yesu ku musaraba kubera ishyari. Noneho uyu munsi turumva ubukwe, umugani w'ubukwe, icyo kigereranyo cy'Imana yihuza n'abantu, mariage entre Dieu et l'humanité. Uburyo kuko Imana yemera guhura n'umuntu, wa muntu umunyabyaha, Imana y'intungane igira ubutungane igahura n'uwo muntu. Nta kindi Imana ibigambiriye, ntabwo ari ukugira ngo umuntu Imana yendavuze, ahubwo ni ukugira ngo Imana imusukure, imukure mu isayo, imugirire neza. Iyi mariage, ubukwe bw'Imana n'umuhungu wayo, ni Yesu Kristo umukwe mukuru uza kwisanisha n'abantu kugira ngo abagerete abacungure, aho abantu byishimo ngo kuko Yesu Kristo aza ku isi. Ariko bamwe bazamwakira, abandi ntibamwakire. Abazamwakira ni bantu ki? Zasuzugurwa, babafumbye, babaciye bugufi. Yesu Kristo aza kugira ngo ahindure umunyabyaha ahinduke, wa munyabyaha utangiye guhindana. Reka muri uko tuzirikane ku byiciro bitatu, nawe biraza kugutungura, maze nawe urebe icyiciro uherereyemo igihe witabira ubutumire bwa Nyagasani. Abatumirwa ba mbere ni abatumiye banga kuza. Ibi cyerekeza ku nshinga yo kunangira, kwanga kuva kwizima, kwanga kuva mu byaha, kugundira icyaha, gutsikama mu kibi, ugakomeza yiyumvira uburyohe bw'ikibi, uburyohe bw'isi. Akabya bindi ngo baguhereza inyama ukayicira, ariko baguhereza umuriro ugatamira ukamira. Kumira umuriro mubyeyi nguko kwanga Imana, le refus de Dieu, kwihakana Imana, kwanga gufungurira Imana. Mutagatifu Agustini wavuze ati erare humanum est sed perseverare diabolicum, se tromper est humain mais persévérer dans l'erreur est diabolique. Ngo nta muntu utakwibeshya, nta muntu utacumura, ariko ikibi kirenze ikindi, kurenza uyu bwose bwabayeho n'ubuzabaho, ni ukuzikama mu cyaha, ni ukwanga kuva kwizima, ni ukunangira, gufunga umutwe, ukananangira umutima. Ngiki cyaha cy'abigishamategeko n'abafarizayi banga guhinduka nk'abatumirwa ba mbere
banze kubuza mu bukwe wowe uri nyiri ubukwe byagushimisha utumira abantu bakagufungana umutwe byagushimisha mu gihe abatumirwa ba mbere banga le refi abatumirwa ba kabiri bo barasuzugura agasuzugura umubyeyi la negligence ngo ko gupinga kunenga Yesu kwihugiraho kutikoze iby'Imana wajya kujya gusenga ukumva nk'aho ari ibinyagwa biri gukubaba isengesho ukaba wararitaye ntiwongera kwikoza isengesho ntiwongera kwitabira iby'Imana gahunda z'Imana shwe ntabwo zikureba kwigira mu byawe business zawe bamwe bigira mu bucuruzi bwabo n'ibindi byinshi cyane bigushimisha ugenda wohokaho ariko umunsi w'icyumweru ntiwongera gusenga n'indi minsi y'ibyizi ntiwongera gusenga ntugaragara mu iteraniro hamwe n'abandi iby'Imana warabijugunye ngaka gasuzuguro nguko kwihugiraho kurira ifoto y'umuntu utumiye mu bukwe akagusuzugura wamugenza ute ku nshuro ya gatatu abatumirwa noneho ba gatatu bo barasekeje ngo gutumira ababi n'abeza kujya mu mayira abiri ibirerekeza ku nsuzugurwa babandi bari baribagiranywe ne marginalize babandi bose twahaye akato atabangaba ntibashobotse abangaba ntibashobora kwinjira mu ngoro ibitwa byerekeza n'umuze busanzwe ni nk'abandi batatwerere nyine babavumbye babandi bashobora kuguha amakuru kandi hizewe abanonone twabagenye n'abagarukira mana babandi bo ku isaha ya nyuma les ouvriers de la 11e heure babandi baza ku minota ya nyuma mu gihe ugiye bitondera kuko utamenye ibyo bavuganye na nyagasani ndetse n'amasezerano bagiranye na nyagasani ngibyo Yesu Kristo arangiriza aba mbere bazaba nyuma ngaba basoresha indaya ibyo manzi igegera abanyabyaha b'ingeri zose babandi bazisubira ku munota wa nyuma bakagutanga mu ijuru kandi wowe warabatijwe hashize imyaka nka 50 uri umukristo nange kuvuga w'indani niyo muyobozi w'ikoraniro niyo muyobozi we barabandi bakristo ariko babandi bo ku minota nyuma kaza gutanga hi mu bwami bw'ijuru kubera iki kunangira gufunga umutwe kurangara gusinzira gusuzugura agasuzugura umubyeyi ni kabi cyane kwitondera abandi bo ku minota ya nyuma abagarukira abana umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika ngo umugabo yakoze ubukwe agira ngo yishimire diplome yari amaze kuronka yishimire nanone ko umugore we yabyaye neza yishimire nanone ko ajye gutaha inzu ye inzu yari amaze kuzuza yakire n'abaje kumugabira inka n'ibindi byishimo byinshi yari yakoranije byose agira ngo akore umunsi mukuru nuko igihe cy'umunsi mukuru kiragera yari yatumye abantu benshi cyane baza kugira ngo bishimane nawe kuri uwo munsi inzoga ibiribwa byose barangije kubitegura babishyira mu nzu baza kuriramo inzu y'ubukwe bose ngo mu gihe bari bicaye bose amaze kwitegura dore ko bari urugo rw'umukristo nuko baratangira kuko barasenga barasenga kugira ngo ibyo biro by'abanyagasari koko abizemo birumvikana hari abari bari kuri table d'honneur ku meza y'abanyacyubahiro bakomeye cyane n'abandi batumirwa bari mu yindi myanya buri wese n'umwanya uko umutegeka w'uko wenda yari yabigenye cyangwa nyirurugo yabigenye cyangwa nyirurugo yabigenye nuko barangije gusenga buri wese abanguye ifurusheti ye ngo agiye gukoza mu wundi atamire arye muri ako kanya hahita haduka kana kabayibobo gahita karabinjirana umunyacyugi cyangwa arushizwe gukomera ashaka kugasubiza kakana kavuze induru kavuze induru kavuze induru nibwo cyinjiye abantu bose baba bari mu bukwe bari biteguye kurya aho kugira ngo batangire bafungure batangira kurangara kakana uburyo kari kambaye nabi uburyo kari guteza ubwega umutekano mu cyaho ngaho bose abiri ibyo bahugiramo ntihakire wongera kurya nuko yambaye ibobo itera agatoki hejuru ifata mikoro irayishikuza maze iravuga iti mwitonde mwitonde mwitondere ibyo mugiye kurya mwese bose barebanaho bibaza uko bigenze ati mwitonde ibyo mugiye kurya maze bose barakangarana nuko iravuga iti umva rero ibyo mugiye kurya hari umuntu wabiroze ubwo uwo muntu yari yaroze ibiryo byari biri kuri table d'honneur table y'abashyitsi bakomeye yari nyiri rugo yari umugore we n'umunyacyubahiro wundi ukomeye cyane bari batumiye umunyacyubahiro ukomeye nuko yamayo iravuga iti umva rero ngewe narindi kurebera inyuma y'igipangu aho mwari mwapejeje aho narindi narebeye mu mwenge harakenge narindi kureberamo mbona umunyacyubahiro umureba ahangaha hari utuntu ari gushyira mu biryo ibiryo byabo babyeyi none rero ibiryo birarozwe ntimwongere kubiryaho n'ikimenyimenyi mureke abiryeho na niyemera kubiryaho ubundi mubone mu mpinyuze nuko wa mugabo
umunyacyubahiro wabatumiye muri bwa bukwe ikizamini kiramutsinda byabyo yabiriyeho kuko ibyo gusa nibyo bitari birozwe yanga kurya kuri bya biryo ngo yacuze bari gusenga batwara n'amasengesho ngo ahita minjiramo agafu k'uburozi yambaye iwe riri kumureba mu kadirishya mukenge imuruzi ngaho nakurikira ibigiye kuba muri ubukwe ubwo bari biteguye reception bagiye kuyakira none igiye kuba iki reception ako kanya wa mushyitsi ukomeye cyane amaze kwanga gufungura kuri bya biryo bitewe n'uko yari yabigenje abantu babare ubwo bukwe bose bagwa mu kantu bibaza ibibaye nuko rero bya biryo byose byigeze hagera wongera kubiryaho nuko bwa bukwe wa mutumirwa mukuru aba buto byacyo bakristu bavandimwe Yezu Kristu akuzwe nguko uko ikiri deception aho ngaho akababaro kavutse aho ngaho nyamara ni n'ibyishimo ibaze n'abantu bagiye gutikimbira ibaze n'abantu bagiye kugwa aho ngaho ibaze nawe nyiri ubukwe watumiye abantu kugira ngo yishime abishimire none koko bigenze bite ubukwe bwari gusoza bamwohereje kuzimo ariko erezo magi ibyishimo umubyeyi mu bukwe ubukwe burangizanye ibyishimo kuko nta upfuye muri ubu bukwe wa mutumirwa mukuru ariko wabarangije erezoma Dieu est là Imana irahari iyi mayibobo yatwigisha nk'ibintu bine muri ubu bukwe yandi batari batumiye ari ri hanze inyuma y'igishagati inyuma y'izo y'ubukwe iyi mayibobo iza irazana mu ishusho y'umumarayika wa mumarayika w'Imana uri kurebera mu kenge gatoya ariko reba ibyo turimo ariko reba abagome bicayeho ngaho ariko reba abantu bari gushaka gutoba ubukwe ariko reba abantu bari gushaka kuvanga ubukwe kwica ubukwe bose arabaruzi mu twenge Imana yamwohereje nubwo twe twamushyize inyuma ariko twamuhije inyuma ariko nyagasani ari kumukoresha nuko rero akareba umuntu wese uri gukora nabi muri ka kenge nibwo azavuze induru ati rekeraho ngo wa mutima nawe ushobora gukomanga uti ibi bintu ntubikore ibintu bivamo ibi ntabwo byakwinjiza mu nzu y'ubukwe ibi ntabwo byatuma usangirana n'abakwe ibintu bivemo ibintu bivemo kuko wambaye umwenda utari uw'abakwe nta mwenda w'abakwe wambaye mayibobo nk'umumarayika urebera mu myenge y'inzu akaducunga kugira ngo aducungure ngibi ibyishimo umubyeyi icya kabiri twakwigira kuri iyi mayibobo reba abantu bose baje mu bukwe abatumirwa bose abanguye amafurusheti ngo bagiye kurya twabagereranya nk'inkoma amashyi nta n'umwe witaye kuri mugenzi we buri wese arashaka kurya no guhaga kunywa kurya no guhaga ngo yigendere ariko ntiwite kuri mugenzi wawe ibya mugenzi wawe ntibigushishikaje akavuga yirita umusonga wundi ngo ntukubuza gusinzira ye baba we mbega ubukwe buri aha ibaza nawe ukuntu ubukwe bwari kurangira bamwe bahitiye kwirimbi none koko erezuma bongeye kwishima ubukwe burangiye abatumiwe abari bari mu bukwe bongeye kugarura icyizere cy'ubuzima ngo kuko ubukwe bugomba kurangira abatumiwe abantu bari mu bukwe bakarangira bishimye wumva ikintu gishimisha abantu ntabwo ari ukurya gusa kuzuza inda ahubwo kunyurwa n'uko ibintu birangiye neza kunyurwa n'uko ntawe apfuye kunyurwa n'uko ntawe usize ubuzima kunyurwa n'uko bose ari bazima igishimisha imana uko umuntu yaba ari muzima akavuga mutagatifu Irene wa Lyon la gloire de Dieu c'est l'homme vivant et la vie de l'homme c'est la vision de Dieu igishimisha imana uko umuntu ari muzima kandi ikizashimisha imana uko ubuzima bw'umuntu buzarangira abonye imana amen icya gatatu twakwigira kuri iyi mayibobo ni uru rugo batumiyemo umuntu ukomeye cyane umushyitsi ukomeye cyane ariko w'umugome w'umubisha ngiye ikivaje natubwiraga wa wunduza mu bukwe ariko adafite iki adafite umwambaro w'abakwe yasuzugwe yapinze ubwo niwe gushaka dufu yaminjiramo gushaka gutoba ubukwe gushaka kwica ubukwe abagome barahari babandi bafite ishyari abandi bashaka kuza kugutobera wowe ukibwira uti ba n'abantu bakomeye tuziranye ni inshuti zanjye ariko bene abo wasanga se bazagutobera niba badasenga koko buryo uzatinya umuntu udasenga nta kiba atagukorera burya mubyeyi niba ufite inshuti yawe idasenga ushaka uyikureho kuko izagutobera gusenganya byo gusenga ku mutima guhura n'imana niba ufite inshuti idahura n'imana iyo ngiyo niza kurangiza kandi iza kurangiza itabizi no guseka kubera iki aha ihene mbi ntuyizirikiraho iyawe ngo wambare udafite umwambaro w'ubukwe umwambaro w'ubukwe bishatse kuvuga revêtir le Christ kwambara Kristo ibikorwa byiza ibikorwa by'ineza kugira neza aho unyuze hose
aho utambutse hose ukagira neza ukaba umugwa neza ukava ku bugomo ukava kubisha kwa munyeshari we va kwishari byawe ngo kwa abanyeshari binjira mu makwa yacu bagatuvangira bameze nyine nka ya masazi yivanga mu mata kandi ngo abanyacyohiro babandi dukomeho bikomeye cyane Rovetir no Christe umwambaro w'abakwe nuko gendera mu rumuri n'igihara batari gukubona nako kagendera mu rumuri uwa kane twasorezaho numuvubye nyine n'uhima yibowo uza mu ijwi ry'isuzugurwa ijwi ry'Imana Imana ikunze kunyura mu bantu basuzuguritse babandi twahaye akato babandi tubona bakenye bababaye aho ni Yesu Kristo akunze kwinyurira buryo niyo nzira yo gusamureza nyuramo kuko burya babandi bicanye bakomeye nta n'ushaka gukuburira ngo kubwira ati ibintu ukora ko atari byo izi ngeso z'ubusambanyi no kwinjira ko atari zo ubusambo uri kujyamo ko atari bwo babandi mubana bazagukyaho gukomera amashyi gusanya cyubahiro ariko ntashaka gutinyuka kugira ati waretse ibintu koko waretse ibintu ariko isuzugurwa Imana izoheza umumarayika wayo ngo ati genda ukomange hariya genda udurumbanye biriya bintu baka bigiye ku murongo bakunda kureba ari abantu banjye ubagarure mu nzira nziza nk'uko nagomba gusubwa ijuru ryari umutagatifu umutima nama wanjye na conscience byajwe ry'imbere riri gukomanga riri kubwira ati iki ni cyiza gikore iki ni kibi kireke nguyu umutumirwa uza ku isaha ya nyuma babandi tugomba kwitondera ku minota ya nyuma babavumbye bavumbye navuze nza gusorezaho baza n'igishimo mu rugo rwacu mubyeyi nawe ufite abantu bavumbye ujya wakira babandi batazakwitura babandi batazagira icyo nabo bakwitura abo ngaho ujya wakira ngiki kizaryoshya ubukwe bwawe ubu bukwe rero bugatwerekeza kuri misa isengesho aho duhurira n'Imana aho twishima ubukwe bugomba kurangira abantu bishimye burya nicyo kimenyetso nicyo gipimo cy'uko ubukwe bwagenze neza n'abavumbye nabo bagataha bizihiwe bishimye babandi batatwerereye babandi batagize icyo babona babandi utazishyura abo ngabo nibo baryoshya ubukwe ni mucyo natwe mu makwa yacu dutumire Yesu kugira ngo hazane ibyishimo Yesu ni ugutamutumira kuko agukunda abanukorera mu byenge y'inzu kandi umuhejeje inyuma ati ndakuruzi ari kugucungira bakugira nabi ari gucunga kuko bwagenda neza ari kugucunga kugira ngo agucungure mwese mbifurije amahirwe y'ijuru Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen Padre Masubukola Disilasi wa Diyosezi ya Cyangugu Twatwihaye mu Karisitiya natwe tuzagukorera